Umusabiriza. Uzi ko akazi mwari muje gushaka, uyu nguyu ari we uri bukabahe, ubwo ari we bwose. Ubutaha bijye biguhisemo, n'uwambaye nabi yavamo bose. Makuru? Meza. Ko uhagaze hasi, nawe waje gusaba akazi? Esha, namba naje gushaka akazi, ariko numiye hano. Reka noneho twihangane turindire. Shaka kuko mana njye mamaze isaha. Ubuse turakabona? Sha, sinzi, narewuje, nagize iki, nahengereje, ariko sinzi, Imana yanjye. Reka twihangane turindire. Shaka dutegerezanye nyine, nta kundi se, itariki bavuze ko ari iyi ngiyi. Nanjye niko nari mbizi. Mana yanjye, nizere ko hanze aha noneho hari akazi, kuko mwaramutse yemwe. Mwaramutse. Biteze? Ni byiza. Komera. None se namwe mwaje gusaba akazi mo hano? Ngo twajemo hano, itariki batubwiye ni iyi ngiyi, none twategereje, Mana yanjye. Ahwe, umva igihe maze numvaga ari njye muntu wa mbere uzindutse, none ndabona wagira ngo namwe mwaharaye. Twaraye hano. Binyeretse ko atari njye muntu ushonje njyenyine. Twese turashonje sha, reka umenye ko ari ibihe bibi. None se? Hanze aha abantu baratagangaye, nta muntu ugipfa kubona akazi, ari abize, ari abatarize. Umva, usibye gusenga Imana yonyine ikaba ari gukorera mu babosi b'iki gihe, nawe wundi. Hari igihe twaza kukabona. None se basi babashubije, mwabonanye nabo? Ntabwo turababona. Njye numiwe, uzi guhera mu gitondo saa 12. Ugeze hano saa 12? Kandi baravuze ngo isaha ngo ni saa 1. Ubu ngubu bivuze ngo hanze aha ubu ngubu hano mu kanya haraba haje abandi bantu baje gusaba akazi. None se ko iryo tangazo twaryumvishije mu nsengero, batangaza ahantu hose, none ndebere nahengereje, nagize iki, nese uyu mudamu we ntansanze hano. Wihangane nyine turindire turebe ko turi bukabone, birashoboka. Bana we, usinakerewe. Waramutse. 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 Hakoze ko abantu nta soni bagira. Ubwo ubonye ari igihe izuba ryatwandikiye aha ngaha, uje kwiga utugiye, subira inyuma vuba vuba. Oya, niba nagiye ku murongo, winkora ku murongo. Subira inyuma sha, bakubonye. Subira inyuma. Subira inyuma. Oya. Ariko Subira y'abandi inyuma. Wa mugabo we, wagiye inyuma ukajya ku murongo, ko usanze natwe Urabona turi ku twe murongo duhagaze aho aha turi kugira ngo kwifuza mujye akazi. kurwana, twese akazi mu by'ukuri ntiturakabona. Rero icyiza ni uko waza ukajya ku murongo nk'abandi, nk'uko natwe twese twaje tujya ku murongo, nta muntu n'umwe ubangamiye undi, kuko nk'ubu ngubu nk'umukire ashobora kuza agiye kuduha akazi, bigatuma twese tubura amahirwe, ugasanga akazi kaduciye mu myanya y'intoki. Uraje uridumbukije, urenze uriya, urenze uriya, urendenzeho, ujana imbere. Umva, subira inyuma. Ibyo ngibyo uri kumbwira simbyumva. Njyewe nimba nje nkajya ku murongo, nkajya ku murongo wanjye. Jya ku murongo wawe nyine hano inyuma. Ibyo ngibyo uvuga simbyumva. We, subira inyuma we. Subira inyuma sha, wituza imbere. Subira inyuma se nyine. Umva wa mukobwa we. Niba subira inyuma ariko. Umva wa mukobwa we. Subira inyuma, urabona hano turi kwifotoza. Njyewe murebye nabi twakora n'intambara. Iyo hose uva kuko. Murabona ari njye. Umva nkubwire mubyeyi. Mumfashe azajya inyuma ariko. Nimumbabarire basi. Oya. Mutuze. Ntazajya inyuma, bamubonye. Ibyo byo Umva kuzinduka. nkubwire wa mugabo. Ibyo kuzinduka simbyumva. Wakwihanganye ko twese twaje gushaka akazi nk'uko nawe waje kugashaka, ukaza ukajya inyuma nk'uko natwe twaje tujya inyuma, wenda amahirwe niba akazi ari akawe n'ubundi ushobora kukabona, twese tugataha. Njyewe ikintu kindakaje. Cyangwa se twese Njyewe ikintu tukakabona. kindakaje ntabwo kizi. Ni ukuntu munkurubanye nk'aho ari ihene muri gukurubana. Niba tukubangamiye byihanganire, ngo ujye ku murongo nk'abandi, nk'uko n'abandi bari buze nyuma bataratwakira barajya inyuma yawe. Niba ari ku murongo ni ku murongo. Ariko ntacyo, byarangiye. Nimureke dutegereze umukire, dore numvise ngo abakire nta nubwo bakunda ibintu by'akajagari n'urusaku, baba bashaka kuba ahantu hatuje, mu bintu bituje. Rero niba muzi ubwenge mukaba mushaka akazi koko. Mwitonde, mwihangane, wenda naza nibwo turi bumenye igisubizo niba tubonye akazi cyangwa tutakabonye. Nk'ubu mwakagombye kuza tugasenyera umugozi umwe, tugasenga, tukavuga tuti Imana dufashe wenda tubona ako kazi. Ariko ibyanyu ni ukuza mushaka kurwana. Se muba mwumva rimwe mufite imbaraga gusa? Nizere ko birangiye. Mwaramutse. Mwaramutse neza. Twari tuje kureba akazi. Bose muramutegereza, ntawe uhari, murihangana mumutegereze. Nta kibazo, turamutegereza igihe ari buzire rwose. Katonda wange. Uzi ko abantu nta soni bagira, iki gisaza kiri kuza kijya imbere hano mu biti we gisabwiza. Urabona ukuntu bawushyira musaza. Ese nta nubwo unareba ngo ubone ko ari umusaza? Ni gute umuntu w'umukobwa mwiza nkawe ushobora kugira ibitekerezo bimeze gutya? Ariko uzi ko abantu Uzi ko b'iki uyu nguyu angana so wakubyaye nubwo nta muntu. Wumva nkubwire, ntuje none ahangaha none koza yivugisha ngo uyu musaza uri wese uri kureba uyu nguyu ari ushaka akazi, uyu ni umusabirizi. Gusa ninde wagiha akazi kimeze kuriya? Ariko nubwo muri kumucira urubanza, mu by'ukuri ntabwo muzi ikintu kizanye uriya musaza, sibyo? Yari ataranadusuhuza, yari ataranatuvugisha. Mwe muri kuzana imitotomani, twe twazindutse tuzinduka tuza nacyo kiraje kibanganikanga, nta mikino muri iyi si. Ko wa mukobwa we nawe ufite umutima mubi. Kobwa, uriya musaza mwiyunge, umusabe imbabazi. Twiyunge ibiki se? Njye ndamuzi. Umusabe imbabazi. Njye sinjya mvugisha njye Kuko ibintu ukoze abasabirizi. ntabwo Nakubwiye ntabwo ngo byari bikwiye. sinjya mvugisha abasabirizi. None se reka nkubaze, aha turi twese twaje gusaba. Iryo jambo uri gukoresha ry'ubusabirizi ni ijambo ribi cyane cyane, ko utaramenya ikiri kugenza uyu musaza. Rero bibaye byiza wasaba imbabazi uyu musaza. Muzera atareka nkwiyegurire. Ubundi uyu nguyu ni uwahe? Ikote yambaye. Nkwiyegurire. Ihangane, ihangane rwose muzera. Usohoka agira Imana we. Twese ko ahangaha twaje gusaba akazi, ko tutazi ko turi bunakabone. Ihangane, ihangane rwose muzere, ihangane. Ukuntu bari kukimeze. Ihangane. Maze noneho rero urabona ko usanzwe turi ku murongo. Ihangane ujye inyuma, wenda nawe niba uje gusaba akazi bashobora kukaguha rwose. Ihangane muzere, uba wiyicariye ahangaha n'akagongo. Urakoze mwana wanjye. Kuko icyo ngicyo uragifata mwiki. Ariko ubundi kimwe kijyanye n'ibyo biza kwiga bidutera n'imyaka, ubundi turabona akazi. Akazi mw'ababyeyi mwe, ko twese twaje gusaba akazi, mwakwihanganye. Twaje gusaba akazi, ariko nta muntu wagakwiye kuza ngo atujye imbere. Niba aje gufunguza navuga ko aje gufunguza. Kuba ashaka kujya imbere, buri wese aba afite inzara n'inyota, sibyo? Rwose muzehe, rwose ihangane nk'umuntu. Yabaye iki se? Sha wa musore wahora ni nyine uyu musaza araje ataradusuhuza, nta na mwarumutse, nyine ashaka kujya imbere. Njye nari ngize ngo ni n'umuntu uje hano ashatse kujya imbere, uriya mukobwa wari uri imbere w'inzobe ahita aramujugunya, amujugunya hasi. N'uriya nyine baguma bamubwira nabi, simbizi niba atanavunitse urutirigongo rwose abaragara hariya. Ni mwebwe mumusunitse agwa hasi amera gutya? Ntabwo ari njyewe, ni bano bagabo, ni bano bakobwa bamusunitse, niba ari abakobwa niba ari abagore. None se simbizi. mbabaze ikibazo kimwe, mbere ya byose mwaje hano muje kugira iki? Twari tuje gushaka akazi, ariko ntago ari njyewe wamuhize. None se muzi ko akazi mwari muje gushaka uyu nguyu ari we uri bukabahe, ubwo ari we boss? Ibi ni ibiki nkoze? Iri we boss wari kuduha akazi. Ubu ubundi bihe. Musabe imbabazi kuko ibintu wakoze ntabwo ari byo. Ntabwo ibintu wakoze byari bikwiye. Muze wambabariye. Suba inyuma aho wari uhagaze. Ase warerewe hema. Ubu nibwo utangiye kwitwara neza se? Ahubwo se kundenganya njyewe nakeka ko yaba ari boss n'ukuntu yambaye. Wambabariye wakagira imana ukamaka. Njyewe ntabwo nari nzi ko waba boss, ntabwo nari nzi ko waba uri boss ukuntu waje wambaye, mbabarira pe. Ubutaha bijye biguhisemo n'uwambaye nabi yavamo boss. Muze ndakwinjiza n'ukuri kw'Imana, mbabarira mu akazi pe. Umva rero wa mukobwa we muto, dore uracyari muto, ujye umenya kubaha buri muntu wese, yaba yambaye nabi yaba yambaye neza. Haguruka wigendere rwose wa mukobwa we mutoya, akazi ntagahari, umunsi uzaba umenye kubaha abantu uzagaruke. Wa mukobwa we wagaragaje ikinyabupfura cyinshi, bityo akazi uragahawe ushaka. Muze umpaye akazi, urakoze Mana ushimwe.